chincho chiki ibirari by'ubutegetsi. Spy is a criminal. To be an spy is very bad. Donc nous étions étrangers à cette dette. Nous ne pouvons donc pas la payer. Kwa kumbuye roza kabuye. Bitabi byo tugatangira ku boycotta producer wa France muri East Africa. Wabutaragera mu byumba by'inkiko mu bihugu bitandukanye by'Abanyafrika uramutse utaribonera amakanzu n'ibigofero byigana imisatsi miremire y'abazungu w'abacamanza baba bambaye. Ibyo bigofero n'amakanzu bakabyambara mu kazi kabo bacimanza ni judicial wigs and gowns or robes. Ibyo bakabifata nk'ibikoresho n'impuzankano z'akazi kabo. Nyamara ibi ni umurage w'ubukoloni bw'Abongereza, barabiziririza ukagira ngo ntawashobora kuvuga cyangwa ngo asubire mu ngingo z'amategeko ace n'urubanza atabyambaye. N'umuco n'umurage w'ubwo bukoloni bw'Abongereza bukigaragara mu bihugu bisaga 20 by'Abanyafrika munsi y'ubutayu bwa Sahara. Uretse no muri Afrika, ibi byo kwambara amakanzu n'ingofero z'imisatsi y'imiterano ya kizungu no mu Bwongereza ubwaho aho bikomoka uyu munsi byibazwaho byinshi, hakibazwa niba ari ikintu cyo gukomeza gushyigikirwa no kuranga abacamanza. Utekereza umucamanza wirabura tsiriri wiyambitse imisatsi yererutse ya kizungu, blonde fair hair itagira hafi melanine namba, umwirabura w'umu blonde ubwo biteye nko kubona umwirabura w'amaso y'ubururu, ni bitangaza nyine byaranamenyerewe kuko ubukoloni bwanagenenye byinshi mu migenzereze y'Abanyafrika kugeza n'ubu, ariko bwabyo bisa n'ibisebetse byagateye ubibonye wese isoni ntagereranywa. Ni nko kwigana ibintu bicuramye cyane bitanagira umwirabura bibera uwo ari we wese mu rugamba rwo kwisanisha n'abazungu bamukolonije. No mu Bwongereza haba bitangirije byaturutse mu miryango y'abami baho, izi wigs cyangwa ingofero zigana imisatsi yererutse zityo kandi miremire nakorwa mu bwoya bw'ifarasherega ubundi bakanayiteramo ifite uminyerera, byatangiye ari ikimenyetso ku muntu wo mu miryango ikomeye n'ubutunzi bikwiye kumuranga no kumutandukanya n'abandi basigaye. Bigenda bihererekanwa no mu bandi kugeza ubwo bihindutse nk'itegeko noneho ku bacamanza nk'abantu bakoraga akazi gahambaye ko gutanga ubutabera, ubwo nabo ngo bitandukanye n'abandi mu rukiko ku buryo ababuranye bababona nk'abantu b'icyitegererezo, ububasha no kwizerwa ku buryo nabo babasha kubabwira bakumva koko kandi bakabizera. Ni kimwe n'ayo makanzu nayo yambarwaga n'abayobozi bakuru b'amadini, abami n'abandi batandukanye ku buryo byose bibagaragaza koko nk'abari mu mpuzankano zikwiye kandi z'ububasha busanisha abacamanza n'abandi basanzwe ari abategetsi n'abubaho kurusha abandi mu miryango abo bacamanza nabo babarizwamo babyigana guhera ubwo kugeza ubu. Uko ibi byo kwambara za wigs cyangwa perique kimwe n'aya makanzu ni umuderi watangiranye n'imyaka y'1980 ku ngoma y'umwami Charles wa kabiri mu Bwongereza, waje no kubigira itegeko agasaba abantu bose bo mu miryango ikomeye kujya bazambara zikababera nk'ikirango kibatandukanya n'abandi. Bigenda bikwirakwira mu bandi Bongereza kugeza no muri abo bacamanza babihindura impuzankano y'akazi kabo. Nyamara bigeze mu 1820 ahagana mu mpera z'ubutegetsi bw'umwami George wa gatatu, ibyo biva mu mideli yari igezweho ku bantu bose babifasha hasi bisigara bikorwa n'abayobozi bakuru b'amadini n'abacoachmen babagari nk'abashoferi b'umwuga, ariko nyine ari amafarashi bakoresha batwara abakire n'abategetsi. Abacamanza nabo babigumana guhera ubwo. Ku ruhande rumwe ni nk'ikibazo cy'abacamanza b'Abongereza batajyanye n'imyambarire yari igezweho ngo bareke amakanzu maremare n'ingofero zigana imisatsi miremire yererutse ya kizungu, ubwo byafatwaga nk'ibiranga abanyacyubahiro babigumana batyo mukumva ko ibintu byose bihindurwa n'amategeko kandi ko aya nayo adapfa guhindagurika gutyo gusa, babigumana batyo kugeza n'ubu. N'ubu byagira icyo bisobanuye koko muri abo Bongereza kuko byigeze kugira n'ubundi gisobanuro bifite n'agaciro bihabwa n'abo Bongereza nabo kandi bo mu bihe byatambutse kera cyane. Kuba abacamanza b'Abongereza bakomeza no kubikora byanashoboka ko ntacyo byaba bitwaye kuko nyine bifitanye isano ya hafi n'ayo mateka yabo n'uburyo byadutse iwabo. Ku Banyafrika bari bo bose nta kintu na kimwe bisobanuye. Iyo misatsi kuri benshi iteye isoni ku mitwe yabo. Nta n'ufite uruhu ruteye nk'urwabo n'umwe wigeze agira imisatsi ifite aho ihuriye n'iyo, ndetse n'ayo makanzu ubwayo ntacyo asobanura na gito mu mico yabo ndetse n'abo baburanisha henshi n'uko. Mu Rwanda ntabwo abacamanza bigeze bambara izo wigs cyangwa se perique za moya y'ubusenzi bw'ifarashi kubera gusa ko abanyarwanda batakoronijwe n'Abongereza, ariko nabo abacamanza babo bambara ayo makanzu ku buryo urebye nabi wabitiranya n'abanyeshuri barangije ibyiciro runaka by'amasomo yabo bahawe n'impamyabumenyi. Ayo makanzu rero ku bacamanza ntacyo ashushanya na kimwe mu byubahiro cyangwa indagagaciro izarizo zose mu Kinyarwanda. Batanayambaye ntibabura guca imanza n'ubundi ngo amategeko ashyirwe mu bikorwa ukwari. Ahari ububasha n'icyubahiro wenda mu Banyarwanda byarangwa n'icumu, ingabo se, ikamba rishushanya ubwami bwaho mu mateka, inyogosho yihariye n'ibindi, naho ikanzu cyangwa wig
n'ibisigisigi n'umurage by'amateka y'ubukoloni abanyafrika bisigaraniye baranabyishimira wenda cyangwa se ntibagira uko babijora bifatwa nk'ibitagira icyo bitwaye barekeraho ariko biragitwaye kandi kinini. Hari n'uburyo mu kubishyigikira mu bindi bihugu bitandukanye by'abanyafrika bagiye bagaragaza ko abacamanza kuba bambarizi wigs n'amakanzu bifasha mu gutuma nk'iyi manza zisojwe basohoka mu rukiko abandi batabasha guhita babamenya neza nk'uko byagenda baramutse batabyambaye. Kuki bakenera kwihisha abo bacira imanza bene ako kageni? Ubwo nacyo kiba gihindutse ikindi. Nyamara nubwo byagiye bifatwa uko n'abantu bakabigumana, ingaruka ntabwo zibura. Izo ngofero z'imisatsi ikoze mu moya n'ubusenzi bw'imirizo y'amafarashi, cyane ko n'amafarashi ubwayo atari amatungo agaragara henshi kandi ku bwinshi mu bihugu by'Abanyafrika, ibyo bihinduka ibikoresho by'akazi batumiza mu mahanga. Ku isonga ni mu Bwongereza babitangije, ubwo ni naho babitumiza. Abongereza ni bo nzobere kurusha abandi mu kubikora. Mu ntangiriro z'uyu mwaka w'2019 izo wigs zararikoze muri Zimbabwe, impaka ziba impaka, rubanda batera hejuru, hongera kwibazwa impamvu hakiri imigenzereze nk'iyi abanyafrika barazwe n'ubukoloni bakayikomereza noneho na nyuma y'ubwigenge ku bushake bwabo, nk'aho nta bindi bishya bashobora kwitekerereza ubwabo bijyanye n'imyumvire n'imyemerere kimwe n'imico yabo ubwabo. Icyo gihe leta muri Zimbabwe yari yatumije mu Bwongereza iyo misatsi yambarwa n'abacamanza ibigofero 64 biteye uko byonyine ku kayabo k'118,000 by'amapound ni miliyoni zisaga 143 n'igice mu mafaranga y'u Rwanda. Rubanda bateye hejuru, hibazwa impamvu hashorwa amafaranga angana atyo ku misatsi ya kizungu y'imiterano abacamanza birambika ku mitwe, mu gihe ahubwo ibyumba by'inkiko biburanishirizwamo bimwe nta ntebe zirimo, ibindi ari bito, hakaba n'ibindi byinshi cyane by'ibanze bikenerwa cyane mu bucamanza bidahari, ariko amafaranga angana atyo agashorwa ku bintu bitanafite icyo bisobanura kigaragara, nabo bacamanza ubwabo batabasha gusobanura impamvu yabyo atari ubukoloni gusa. Mu bihugu bisaga 20 by'Abanyafrika, izi wigs n'amakanzu biracyakoreshwa mu nkiko bikaba nk'umwambaro wihariye uranga aba bacamanza mu kazi kabo. Mu bindi bihugu noneho hafi ya byose ku mugabane wa Afrika bambara ayo makanzu ariko batambaye izo perike cyangwa se za wigs, ibyo bigofero byose bigahurira ku kita rusange kimwe bikaba umurage w'ubukoloni. Ariko mu kubiha ibisobanuro n'ishingiro abo bwabo mu nzego z'ubutabera, ibisobanuro batanga biri rusange nko kugira bakihabaho ibirango bihambaye bidashobora gusengwa yewe no guhagarika ubukoroni bwabyo bikaba bitabivanaho. Abacamanza bakunda gutanga ingingo ariko aho nta ngingo irimo, nubwo ubundi abacamanza mu kazi kabo katoroshye ingingo z'amategeko n'ibimenyetso shingiro bya buri gikorwa aba ari umuco n'imigenzereze badatana nabyo. Ubwo nyuma y'iki kiganiro dutegereje ibisobanuro byadufasha gushyigikira no gusobanukirwa neza byonyine n'imigenzereze yo kwambara amakanzu ku bacamanza bo mu Rwanda ubwaho, hatajemo icyo kuvuga ngo niko byahoze n'ahandi niko babikora, na amategeko ndetse n'amabwiriza twishyiriyeho hagati yacu mu kazi kacu, ntabwo wacu urubanza utambaye ikanzu cyangwa ukumva wenda baduhaye nk'ingero ngo dore n'abasirikare cyangwa abaganga nabo bagira imyenda ibaranga. Ariko byinshi bifite igisobanuro, nko ku basirikare impamvu bambara uko bambara byo biranazwi cyane, sinzi n'impamvu nakwirirwa mbisubiramo. Bo kenshi banahitamo amabara y'ibitambaro badudamo impuzankano zihariye, bifite n'igisobanuro cy'ubumenyi n'inyurabwenge byumvikana kuko bijyana n'imiterere y'akazi ndetse ahubwo no kwisanisha n'amabara yiganza munsi y'ikirere babarizwamo. Ku bacamanza b'impuzankano ihinduka ikanzu nk'iyabasoje amashuri kubera iki? Kwambara amakanzu n'izi ngofero z'imisatsi ya kizungu ku bacamanza ntabwo ari ingingo iraho gusa. Aba bacamanza b'Abanyafrika mu bushishozi no gusobanukirwa amategeko kurusha abandi baturage bari bakwiye kuba mu ba mbere bakabonye neza ko bidakwiye, ntibategereze kugira icyo babihinduraho ari uko bibanje kugira ingaruka biteza ku mico n'imyumvire y'abaturage mu bihugu byabo. Nko muri Malawi naho mu kwezi gushize bagize batyo urukiko rushinzwe kurinda itegeko nshinga rutubu tubaye duhagaritse impuzankano y'abacamanza yo kwambara imisatsi n'amakanzu bya kizungu mu nkiko kubera ko ubushyuhe bwazamutse mu gihugu biratwika pe. Ubundi birinda bibutse imibiri kubera iki? Nuko bidahuye na gato n'imiterere y'uruhu rwabo n'imico yabo, si ibyabo n'iby'abongereza b'abazungu nyine. Aha muri Malawi amakanzu abacamanza bambara n'ayibara ryirabura n'andi y'igitare. Henshi muri Afrika nyine muri uyu murage w'ubukoloni bigumaniye usanga aya makanzu y'abacamanza kenshi yirabura. Ubwo muri Malawi bo bavuze ko ari icyemezo cy'agateganyo ubushyuhe bwakongera kugabanuka mu gihugu, bakisubirira n'ubundi mu mpuzankano z'ubucamanza bwa gikoloni bigumaniye bakanishimira batyo. Hari imyumvire myinshi cyane y'ubukoloni n'imigenzereze idasiba kugaragarira mu myitwarire y'Abanyafurika itanatandukana n'ubwo bukoloni bw'abashegeshe, ariko ibintu bimwe na bimwe bitanagira icyo byangiza mu byari byo byose, ibyo ubundi byari bikwiye guhagarikwa. Imigenzereze ya gikoloni abanyafrika benshi barayigumaniye, uyisanga mu ndiba y'amasahani bariraho nk'uko Captain Sankara yabigarutse hakiriho. Uretse n'ababirebera hirya nkanje w'umunyamakuru, hari n'abatsinda y'abacamanza ubwabo b'abanyafrika babigarutseho kenshi, bandika n'inyandiko zitabarika basaba ibisobanuro ku buryo abacamanza b'abanyafrika bakomeza kugaragara mu nkiko bambaye ibintu bitagira ibisobanuro na bito mu myumvire n'imico yabo baburanisha,
bitwaje gusa ko bagiye kwiga amategeko ubundi bakayashyira mu bikorwa uko babitojwe kugeza ku myambaro ibaranga mu nkiko yewe na nyuma y'ubukoloni bwarangiye ibyo bakabigumana batyo abo bagiye basaba ibisobanuro batyo bakanga no kwambara aya makanzu hirya no hino mu bihugu bitandukanye ku mugabane wa Afrika bahuye n'ibibazo bikomeye cyane by'inzego z'ubutegetsi n'izishinzwe amategeko n'inkiko z'ikirenga cyangwa izubahiriza itegeko nshinga izo nazo ziza zishimangira ko ibyo bitapfa guhinduka kuko nyine ngo ari ibirango bihambaye bihambaye bite nta wagize icyo bisobanuraho icyo nicyo kidatangirwa ibisobanuro nko muri Ghana aho bamwe mu bacamanza batangiye kubyiyambura ari ayo makanzu n'izo ngofero zishushanya imisatsi miremire yererutse ya kizungu maze perezida w'urukiko rw'ikirenga Sophia Akufo aba bahaye itegeko n'iminsi ntarengwa ngo zongera kugaragara mu rukiko aburanisha atabyambaye uwo ngo azahura n'ingaruka zirimo no kwirukanwa ku kazi ngo kuko ibyo birango bisobanura gusigasira amateka n'imico byande by'ingoma y'ubwongereza kuko nta abanyagana bahuriye nabyo mu mateka yabo nta nicyo bishushanya na gito haba kuri aba banyegana cyangwa abandi banyafrika bari bo bose n'ibyabongereza Harabandi bagiye bazamura ibitekerezo n'ingingo zishyigikira ko abacamanza b'abanyafrika bakomeza kuko kwambara aya makanzu n'iyo misatsi ya kizungu ngo kuko bifite ibisobanuro n'ibirango bikomeye mu kazi kabo nko kubizo ngofero na kwiyo misatsi imanutse ibitwikiriye n'amatwi ngo ubwabyo bisobanura indangagaciro zo kutabogama bigashushanya ko mu rukiko icyo gihe ngo ntacyo baha agaciro mu magambo yose avugwa n'ababurana mu gihe kitajyanye n'amategeko n'ubutabera buboneye ibyo nabyo ntabwo ari byo Siyo nkomoko y'iyo myambarire kandi n'uwabijura ibyo nabyo ubwabyo yabaza impamvu hagambirirwa gufunga amatwi mu rukiko kuki nge ntagira nti nubundi baza kuburanisha abantu bafunza amatwi batiteguye no kumva ibyo ababurana bavuga bakabarenganya nabo bati nubundi turabizi nta butabera nabuke twakura mu nkiko zanyu muza kutuburanisha mwafunze n'amatwi ntacyo mushaka kumva mu byo tuvuga ubwo byo babisobanura batabo bacamanza Tugana ku musozo ariko tunasubira inyuma mu mateka yo kwambara aya makanzu n'iyi misatsi abacamanza bishyira ku mitwe ikoze mu bwoya bw'imirizo n'imigongo y'amafarashi. Ahagana mu kinyejana cya 17 byari imyambarire rusange itandukanya Elliot n'abacommoners b'abanyacyubahiro bakesha ubutunzi n'imiryango bakomokamo na rubanda basanzwe. Abandi bagiye babicikaho bisigaranwa n'aba bacamanza. None abacamanza b'abanyafrika bakiziritse kuri uwo muco utagira n'icyo ushushanya wabo. Ese icyo bagambiriye no kwitandukanya n'abandi ngo bibaho ububasha n'igitinyiro bikanga bo baburanishaho gutanga ubutabera ubwo akarengane kaba kanatangiriye aho ubwaho bamwe muri abo bacamanza ngo ariko kubi iyo misatsi ya kizungu itwikira amatwi binashushanya ihame rya audi alteram partem he the other side umva n'urundi ruhande ibyo birahabanye kumva urundi ruhande se byashushanywa no gufunga amatwi mu rukiko ahubwo gutwikiriza amatwi izo ngofero ahubwo byasobanura ko abacamanza batiteguye kugira ikintu na kimwe bumva mu rukiko na ahubwo nta mucamanza wagatwikiriye amatwi kuko byashushanya ko nta kintu na kimwe nyine yiteguye kumva kandi ari nayo nshingano nyamukuru ahubwo abafite mu rukiko ahubwo si cyagaragaza ibyo byose kuki kitaba n'ikindi kitari imisatsi yererutse ya kizungu ikozwe mu bwoya bw'ifarashi Ibi bigitangira ahubwo abacamanza bambaraga amakanzu y'ibara rya papo cyangwa violet mu manza zisanzwe n'akazi kabo ka buri munsi noneho mu manza z'ibyaha bikomeye bakambara amakanzu atukura ashushanya amaraso bivuga ko biteguye gutanga igihano cy'urupfu ubwo kw'amaraso aza kumeneka biturutse ku cyemezo baza gufatira muri urwo rubanza ibyo byo byari n'iterabwoba rihambaye ku mitekerereze n'ibyiyumviro by'ababuranyi wakumvumeza ute mu gihe ugejejwe mu rukiko abakuburanisha bambaye amakanzu y'ibara risobanura ko urwo rubanza rushobora kurangira bagutanze ngo wicwe waba ibyaha ushinjwa byaraguhamye waranabikoze kuko cyangwa se bitaranaguhamye wakageza uburenganzira busesuye bwo kudaterwa ubwoba no kwibutswa kugiye kuraswa cyangwa gucibwa umutwe no kumanikwa mu mugozi cyangwa kwicazwa ku ntebe icometse ku mashanyarazi ngo wicwe wabura rute abakuburanya n'abakuburanisha bakugira ishoka ukisobanura mu yahe magambo kandi ubwo amakanzu atukura atyo abacamanza b'abanyafrika baracyayaserukana batyo mu nkiko ubona rwose ari abantu b'ibihangange bayarimo kandi bahambaye mu gusobanukirwa n'ingingo zikomeye n'ubwenge bwinshi kimwe n'amategeko n'ubushishozi koko byo gutanga urupfu no kurukiza abandi cyangwa kubarenganura ariko ibyo nabyo by'amateka nk'ayo y'ubukoloni n'imigenzereze ibaranga imbere y'abaturage nabo baburanisha nabyo bakwiye kubyitaho niba hari icyo babiziho ahubwo cyangwa bagatanga ibindi bisobanuro byumvikana henshi ku banyafrika nuko bimeze Uveno niho kwibara ritukura ry'amakanzu y'abacamanza mbere ya byose kubera icy'amakanzu ayirabura yo kubera iki ayo yirabura aho bikomoka bayambaye agaragaza ikiriyo icyunamo gusezera kubapfuye no kubatekerezaho bahabwa icyubahiro none ugiye gucura urubanza ruza kuvamo urupfu utangira no kunamira buburanisha ute mu gihe bagifite ingingo zo kuburanisha utazi nibyo bakoze ngo bari byo ushingira ufata umwanzuro utabugamye n'icyo gihano cy'urupfu cyaba kiriho cyangwa kitariho mu mategeko y'ibihugu guciramo imanza byamera nkaho wambara ikanzu yirabura uje kunamira buburanisha ubunamiye ute nta rubanza urabacira bapfuye bate imigenzereze n'ibirango kimwe n'imyambarire y'abacamanza aho bitataye igihe ngo bite n'ibisobanuro byabyo
ahandi ni ibitekerezo by'amateka y'ubukoloni nta kindi bivuze kuko nabo bacamanza ubundi bibitekerezo n'ingingo zishyira akadomo ku bivugwa n'abandi bisunze amategeko nayo basobanura henshi bakangisha abandi nk'aho ari bo bayashinze cyangwa rumwe hariko wabo n'ubutunzi bwite byabo kandi abereyeho rubanda banayitorera cyangwa bagashyiraho ishingiro n'akamaro kayo ayo mategeko nayo ubwayo abacamanza n'abandi banyamategeko bayagishingira ry'iterabwoba ku bandi mu buryo budakwiye reka nizere ko nta tegeko baza gushingiraho banjyana mu rukiko abacamanza nyuma yo gukora iki kiganiro ngo baze bambaye amakanzu yirabura banjyana mu rukiko oya ahubwo icyadufasha twese buriya ni ukudusobanurira ishingiro ry'uko babigenza n'ishingiro ry'iryo tegeko niba ririho nyamara ariko ibyo by'amakanzu n'ingofero byaturutse ku bukoloni yewe n'ababitangije bamwe barabiretse inzego z'ubutabera z'abanyafrika kimwe nabo bacamanza ibyiza byanabera abaturage babo nabo bacira imanza by'umwihariko ibyiza bibereye abaturage babo nuko bakwiye kumva ko ari urugero n'isomo ryiza barebera no kuri bene wabo b'abanyafrika nk'abarangira urugero nko kurufatira ku munyagana Bwana Kobina Seki uyu yari umucamanza w'umwuga incabwenge nyafrika umumenyi n'umwanditsi kimwe n'impirimbanyi ikomeye y'ubumwe bw'abanyafrika uyu atari buhora imyumvire ya gikoloni ngo yitwaga William Esuman Gwira Seke andi mazina yandi yose yabongereza arayajugunya asigara yitwa nyine Kobina Seke iyo myambarire iranga abacamanza nk'izo ngofero zishushanya imisatsi y'abategetsi b'abazungu ndetse n'amakanzu yabifashije hasi mu kazi ke ahitamo ahubwo no kwambara kinyafrika imyenda y'uwabo gakondo gusa no mu bundi buzima busanzwe atari ibyo by'impuzankano z'imyumvire n'imico ya gikoloni bikiranga abacamanza b'abanyafrika kandi ku bushake bwabo no kutabyitaho gusa ari aho biturutse honyine Kobina Seke mu nyandiko nyinshi nk'igitabo cye The Blinkards wasangamo byinshi ku migenzereze n'ibikorwa byo mu buzima bwa buri munsi abirabura b'abanyafrika birirwamo mu kwigana no kwisanisha n'abazungu mu buhumyi no kutabasha kwigobotora imitekerereze y'ababakolonije mu myaka magana kindi gihe abacamanza n'abayobora inzego z'ubutabera bazahatwa ibindi bibazo bijyanye n'ukuntu umuntu agira atya akajya kurahirira kuyobora urwego urwo ari rwo rwose mu kazi ka leta ibyo bigasaba ko akiri ikiganza cye kuri Bibiliya cyangwa kura ngo arahire nk'umukristo cyangwa umuyisilamu mu kazi ka Repubulika idashingiye ku idini rya ryo ryose binanditse neza mu mategeko nshinga ko ari Repubulika idashingiye amategeko n'ibindi byari byo byose ku idini ikongera ikaba ahubwo Repubulika inatuwe n'abatari abayisilamu cyangwa abakristo kuko atari ukukwemera konyine kubaho hakiyongeraho n'ikindi gikomeye cy'uko inshingano arahirira kuzuza nanazitezukaho nta mana cyangwa Allah uzaza kubimubaza ahubwo ari amategeko azitabazwa nayo akaba ari aho ntaho yagiye ahubwo bakarenga kuri ibi byose nibura ntibanarahire bashyize ibiganza ku gitabo cy'itegeko nshinga n'ibindi birango ibyo nabyo biba henshi bikazana impaka zitarangira ariko buriya mu by'ukuri birango ni ikintu gikomeye kinasobanura imitekerereze y'abantu n'imigenzereze yabo mu bitari bike ku ngingo by'umwihariko twagarutseho ese rimwe abacamanza bazabasha gufata ibindi birango bijyanye n'imico n'amateka y'abatuye ibihugu bakoreramo akazi kabo banishakira ukundi babigenza bidaturutse ku murage w'ubukoloni bakomeje gusigasira batyo cyangwa se ahubwo babigumisha uko biri ni byiza cyangwa se ntacyo bitwaye hari igisobanuro kirenze kuri ibi byose kiriho wadusangiza kuri iyi ngingo byose bigarukeho utanga igitekerezo cyawe muri comments hasi aho ngaho cyangwa se unatwoherereze email ndetse n'ubutumwa bugufi naho ubutaha ibirari by'ubutegetsi kuko ejo hari none ejo none hazaba ejo.